Mbanje kubasuhuza, muraho neza. Uko mumaze kubimenyera, ibiganiro byacu bigenda bigaruka. Uyu munsi tukaba tugiye kureba wikomeza kwiha impamvu ituma udakora icyo wagakombye gukora uyu munsi. Ese uri kubyumva ute? Nibyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Mu by'ukuri wikomeza kwiha impamvu ituma udakora icyo wagakombye gukora uyu munsi, bituma woroherwa by'akanya gato, ariko ejo hakazagukomerana. Ni mu by'ukuri niba wapanze gukora ikintu uyu munsi, gerageza ugikore none, kuko ejo bizahora ari ejo. Ejo yego azaba ari ejo, ariko ejo hazazana ibyaho. Gerageza ibyo wagagombye gukora uyu munsi ubikore uyu munsi, ibyo wagagombye gukora muri iyi saha ubikore muri iyi saha, ntutegereze kubikora mu yindi saha iri imbere, kuko iyo saha iba ifite ibyayo. Ndagushishikariza rero ko ibyo ugomba gukora ugomba kubikora mu gihe cyabyo, kandi bizagufasha ko ugira gahunda mu byo ukora byose. Gukora neza ibyo wakabaye ukora uyu munsi bishobora kukuvuna bikanakubangamira, ariko ejo uzoroherwa, kubera ko niba uyu munsi wakoze ibyo wakagombye gukora uyu munsi, ejo hazaza ibyaho, kandi ibyaho ntuzabangamirwa n'ibyo wakagombye kuba warakoze ejo, ariko ukaba uteganya kubikora uyu munsi. Ni ukuvuga ngo iby'uyu munsi ntuba ubikoze, kandi ibyo ugiye gukora ushobora kuba utari bwabirangize. Mu by'ukuri gerageza rwose gukora ibikwiye mu mwanya wabyo. Kora ibikwiye mu gihe cya nyacyo, kugira ngo ejo uzabone ibikwiriye. Rwose ndagushimira wowe tugiranye muri uyu munota. Iyi ni Blue DA, ndagusaba gukora subscribe, ukore comment, umbwire uko uri mu byumva ndetse n'amavideo yose twanabahaye, umbwire uko wayumvise, ukore like, uyisangize abandi nabo babashe kubona ibi biganiro turimo tugenda dushyiraho. Murakoze cyane, naho ubutaha, Imana ibahe umugisha.